Mama kimara gufatwa n'ubugwayi bwo mu mutwe, nanjye nahise mfatwa n'ubugwayi bwo gutitira umubiri wose. Ubu mbumaranye imyaka 8, nta kintu mbasha kwikorera, ni ugutegereza byose bakabinkorera. Baje kunjoga, umubiri wanjye wose wuzura ibinyabwoya. Aho ngenda hose nkagenda nishima, aho ndyamye hose nishima, ariko Imana yanyigije ndi mu bihe byo gusenga Imana. Naje guhura n'ubugwayi bw'ubuhumyi, nkajya ngenda nkurura ikibuno hasi, ariko uyu munsi Imana yarampumuye, ndayishima. Nagiyeyo njya kumukorera, ubwo ngeze arambwira ati nta mafaranga afite, ariko mfite ibijumba, ngwino tujyane mu murima ujye kumpingira, ubwo ndabiguha bari byo mujya kurarira. Njyayo mbona arabimpaye, ubu nta kibazo, uyu munsi turi gushima Imana. Ahari ikiraro mwabonye hariya mu kabande mu bigori, iyo nyigezeho shyira amaboko hasi nk'akambakamba nk'umwana, ariko hari n'igihe anyinyuraho. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. N'igihe giti intambara igashira, n'igihe gitumura bugacyawa, noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda. Nanone turabaramukije nshuti abakurikirana Impanuro TV, tubifuriza ibihe byiza aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, mwese reka tubifuriza ibihe byiza, kandi twihanganishe cyane abatameze neza ku bibazo bitandukanye, abagize ibyago, ababuze ababo, tubabwire bihangane. Turi mu isi dufashije mu ntambara, ariko Imana idukiza muri byose. Muri kumwe na Nizimana Daniel, aha turi ni mu ntara y'Iburengerazuba, turi kumwe n'umukobwa mureba hano. Twamenye amakuru twifuza kumugeraho, aho yahuye n'uburwayi bukomeye cyane bwo gutitira umubiri wose, ndetse bikaba binamufata rimwe na rimwe iyo ari mu nzira akaba yakwitura hasi kubera kuzungurira cyane, ndetse mu minsi yashize nabwo ngo yarahuye n'ikibazo cyo guhuma, ariko Imana iza kumukiza. Twamenye amakuru twifuza kumusura kugira ngo tumenye ukuri kwabyo. Turahamusanze rero. Mama wabo nawe yaje guhura n'uburwayi bukomeye cyane, agira ubumuga bwo mu mutwe, ariko uyu munsi baribana ari batatu. Twasanze babiri rero ari abana baba muri uru rugo bibana bonyine. Twifuza kubaganiriza kugira ngo tumenye ubuzima babayemo. Reka tubasabe kugira ngo mubane natwe. Uramutse ufite ibitekerezo, amakuru cyangwa se inyunganizi dusangiza, ushobora gukurikirana iki kiganiro ku mera cyo, turavuga nimero ukaba duhamagara ukatuvugisha. Murakoze cyane rero, reka tubasabe mubane natwe. Twasanze babiri, uwa gatatu we ngo yagiye gushakisha imibereho kugira ngo bazi kubona icyo bari burye nimugoroba. Reka tukurikirane ikiganiro tugiye kugirana n'aba bana dusanze mwarondo rugo. Murakoze cyane rero. Imana ibahe umugisha, reka tumwakire atangire atubwira amazina yiwe. Nitwa Mushimiyimana Donatira. Nahuye n'ubuzima bukomeye cyane, ngira ngo mu rugo twavutse turi abana 9, muri abo bana 9 batanu baritahiye, none dusigaye turi abana 4. Muri abo bana 4 ni njye wavuyemo ufite ikibazo. None mu buzima tubayeho, mama ntabwo tukiri kumwe, ari ahandi, natwe twibereye mu rugo rwacu, ariko Imana ijya iturinda muri byose. Ndakwizeza nawe ufite ibibazo bitandukanye, kugira ngo ukurikire, uze gukurikira ubuhamya bwanjye. Mama yahuye n'ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, arafatwa nari umukobwa nshima Imana. Ubwo amaze guhura n'icyo kibazo cyo mu mutwe, nanjye mpita mfatwa n'uburwayi. Ariko mu bwo burwayi uko nabufashwemo, nafashwe na malariya, numvishe malariya ije
ubwo papa yarirukanze ajya kunjakira imiti noneho nangiye kuzanzamuka ngo ngende numva ndi kugenda ndandabirana ngwa nkiriya ngwa nkiriya ndavuga ati ubuse kuko mana ubu koko mba bigenze gute ubwo nyine narakomeje uko nkura ubugwaye nabwo bukajya bugenda bukura imana ariko yagiye ngirira ubuntu imana irambwira ati genda uko imbaraga zawe zingana nkuko yabwiye Gideon ati genda uko imbaraga zawe zingana nanjye nzakugwanirira ubundi wabanje kutubwira ko mama wawe yafashwe n'uburwayi akagira ikibazo cyo mu mutwe byaje ryari haciye igihe kingana iki ahuye n'ubwo burwayi hashize imyaka 12 arwaye muri iyo myaka se mbere yaho yari muzima nta kibazo abatunze yari muzima adutunze nta kibazo yafashwe ate se ubundi yagiye ahantu bita mu rugabe gukura ibijumba ubundi aza tubwira ati ni munzane naje mu muhanda numva bya bijumba nikoreye bimeze nk'urusko nikoreye ku mutwe ubundi ageze mu rugo aratubwira ati ni muzane intebe yarubaho ubundi nicare ubundi turahizana aricara natwe turicara ubwo papa ntago yari ari mu rugo yari yagiye ahantu guhinga bita mu nganzo turagerageza ngo tujye kumureba nyine aze arebe uko mama yafashwe ariko ntiyabyumva ubwo ngubwo hari umukobwa wakundaga mama bashinganaga mu badive yaraje aravuga ati reka njye kuvoma mfati njere kandi njye kuvoma inze ndonga ibyo bijumba bishyira ku ziko ubundi umukobwa akimara gufata injere kandi agiye kuvoma mama aravuga ati nutinda urasanga twigendeye mu ijoro aravuga ati nago ndasanga mwagiye muragenda mpageze mama ntiyabyumva ngo garuka wa mukobwa wo naho uri kujya nugenda urasanga twigendeye mu ijoro ubundi umukobwa arabyanga aragenda kuvoma kuko yari yamenye yuko yari yaketse ati mama wanjye uyu nguyu yagwaye mu mutwe ubundi nyine akimara kugenda ubundi abanyamasengesho baza kumusengera hazamo umukobwa umwe aramubwira ati mbimbere wa rusufero wowe sinkeneye kusengera ubwo ngubwo nyine uwo mukobwa nyine yanze yuko mama bamusengera akiri uzima uwo mukobwa avamo aragenda agiye nyine yakemera ko bamusengera ubwo baramusengera ubwo bamusengera nanjye nyine muzima ubwo nyine muri iyo minsi niho nanjye nagiye ahantu bita mu giti kirema ubwo mvuyeyo nyine nkagenda numva ubuzima bwahindutse ubwo ngeze hano mu rugo ndaryama nyine minda umuriro ubwo ngubwo ndwara malariya ngwaye malariya ubundi nyine papa ajya kundebera imiti agiye kuyindebera ageze mu rugo ubundi bwo ageze mu rugo ubundi bwo ageze mu rugo ubundi bwo ndahinywa nanjye kuzanzamuka ngo ngende ubundi bwo nyine mbona ndi kugenda ndandabirana ndi kugenda ngwa nkiriya ariko nyifatwa n'ubwo bugwayi nari niga mu wa gatatu pirimeri nanjye nandika nk'abandi neza ubwo nyimara kubona bigenze bityo kuko nafataga ikaramu nkandika ubundi gatiribuka nkandika igatiribuka nkagenda nandika iminyorogoto nk'umwana wo mu wa mbere nahise ndivamo
ndavuga ati nyine nakundi uko niko imana ibibonye ariko nahizahamfashirize nyimara gufatwa nyimara kugufatwa nubwo bugwaye ngira tababyohereje ntago byabanyuze bahi nahise mora nubwaye bw'ubuhumyi ndahuma barumuna banjye bajya bajya kugenda bagasiga begetseho urugi ngasigara mu nzu ubwo bari baransasiye muri saro kugira ngo uzajye uza kundeba wese azajya mbona ubwo rero nararyamye aho ngaho ndahajyama ariko nkajya mvuga mu mutima ati wa mana we nuzambabarira unkure ku gisasiro cy'abagwayi nubwo nagendaga ndandabirana ariko nadandabiranaga nkajya mu nzu yawe umaze guhuma wagendaga gute kugira ngo uve ahantu uri nagendaga nkurura ikibuno hasi ngenda mfashe amaboko hasi nkakurura ikibuno Uso kagera no kuvuga ko habaga ari kumbuga gusa ntahantu wabashaka kugera handi habaga ari kumbuga no kuri West gusa ntahandi nabashaka kugera ubwo rero ubwo ibyo bihise nyine ubwo bugwayi bw'ubuhumyi ndavuga ati mana mfasha ubu bugwayi bw'ubuhumyi ubunkoremo nubikunda mana nzagukorera imana yarabyumvishije yumva gusenga kwanjye yumva guteka kwanjye ubundi ubwo bugwayi bw'ubuhumyi irabukiza ibukijije ndavuga ati mana unkoreye imirimo n'ibitangaza nizeye ko n'ubu bugwayi bwo kudandabirana uzabukuraho nyuma yaho naho naje guhura n'ubundi bugwayi mora nsoka ngiye hanze ngiye kwihagarika bantega ibintu ndabirenga mu muryango noneho nyine nsubiye mu nzu numva ibintu biri kujya bizamuka mu mubiri nkumva ni nk'ibinyabwoya biri kumbaba ndavuga ati ariko se koko mana ubu koko ngiye gupfa bampambisha ikara imana ntiyabyumvishije yangiriye neza irantabara nubwo bugwayi bw'ibinyabwoya byashugutaga mu mubiri ibukuraho nshima imana ko yangiriye neza yarantabaye yankoreye ibikomeye nawe muntu duteze amatwi kuri aya masaha ni ukuri wizere ko Uwiteka ari umugabo w'umuhanga ashyira ikuzimu agakurayo kandi ari uwa mbere akaba n'uwa nyuma kuko nanjye ibyo yankoreye ni byinshi cyane sinabasha kubivuga ngo mbirondore ariko we yumve ko mushimye kandi muhaye icyubahiro n'ibyo itarakora nizeye ko izabikora n'ibyo yakoze byari bikomeye cyane njyewe umwana w'umuntu nabonaga yuko bitagomba gukoreka ariko Imana yarabikoze gusa yumve ko nyishimye byo kuri mara gufatwa n'ubugwayi nibwiraga ko ari ibintu byoroshye ubugwayi ko buzakira ariko namaze gufatwa nabwo mbona ko ari ibintu bikomeye mbona ko bikaze ubundi nagerageje kwivuza mu banyarwanda ubugwayi bwanga gukira bigezeho ndavuga ati mbwira ababyeyi ndababwira ati ubugwayi rero mu banyarwanda ntabwo babupfura reka tujye mu masengesho no mu masengesho twagiyeyo tugezeyo ubwo bagerageje kubwira ababyeyi ibyo bakuraho kugira ngo ubugwayi bwanjye bukire ntibabikora babwira abanyamasengesho ngo bazagaruka noneho mbona ko iyo tariki bababwiye ntibasubiyeyo nahise mfatwa n'ubugwayi bw'ibere ryabanje kuzaho agaheri ndagashima ubundi nkabona kiri kugenda gikura njya ku kigo nderabuzima bampa ibinini barambwira ngo genda nsubira mu rugo turebe ko kizare gita kigasubirayo
Niki dasubira yuza garoka tuguye tarasifero yo ku bitaro bikuru. Nasubiye ibinini byo kuri bimaze gushira. Ngezeyo barebye ukuntu kimeze bahita bama tarasiferi ngikibogora. Ngeze kibogora bone nyine bahita bambaga mu buryo byo kwakumbaga kuko ntari mfite n'iki kibazo cyo gutitira. Narababwiye ati nimunyuze mu byuma mundebere ikibazo kiri mu mubiri. Mu by'ukuri baranyujije mu byuma basanga nta kibazo kiri mu mubiri. Basanze nta kibazo kiri mu mubiri. Ubwo narazamutse ndataha. Nyimara gutaha, nyimara kugera mu rugo, ibinini bampaye nkomeza kubinywa ngiye kubona mbona hahandi babaze ku ibere ry'iburyo mbona harakize. Ndavuga ati Imana yumvisha gusenga kwanjye. Ubwo ngubwo nakomeje nyine ndaguma mu rugo ndaryama. Mu by'ukuri ibere n'ubudodo mbona bwikuyemo. Ubwo kwa muganga bari barambwiye ngo sinkagiye nkozaho amazi kugira ngo hatazabora. Ubwo niko nabigenje. Nyimara kubigenza gutyo mbona naho harakize n'indodo zikuyemo. Ubwo mbona nta kimana irakirangije. Ufatwa n'ubu burwayi mwabayeho mu buzima bumeze gute ko twasanze hano mwibana mutari kumwe n'umubyeyi wanyu? Ubundi mpamvu yo kuba mwaratandukanye nawe umubyeyi wanyu byatewe n'iki? Mu buzima impamvu yo gutandukana n'ababyeyi bacu hajemo ikibazo cy'uburwayi. Mama nawe afatwa n'uburwayi bwo mu mutwe. Nyina arasara akajya agenda atwaye ibintu mu nda yikoreye n'ibindi mu mufuka. Ubwo nyine ubundi bwo mama aravuga ati simva mu nzu yanjye natashyemo ndaguma mu nzu yanjye. Noneho akajya avuga ati nimumve imbere nimurebe iyo mujya. Ubundi bikomeye Leta ihita itwubakira inzira yitwubakira. Ubu niyo tubayemo. Muyibamo muri bangahe? Tuyibamo turi batatu. Batatu ni barumuna banjye, ni njye mukuru urimo. Ubwo ngubwo no kuba mwingando na karima tugira twahingamo na n'agatungo twagira twakora ifumbire tujya tugiye guca ishuro. Iyo shuro twayicyura tugashima Imana ko tubonye icyo tujya. Ubuse nkurikije ukuntu ngira ngo abantu badukurikiye ku Manoro TV barimo barareba ukuntu bumeze, ubuse naho hari ishuro wabasha guca ngo bikunde, hari ikintu ushobora gukora na kimwe ngo bikunde? Nta kintu nakora, ni uko ngaburiraho nicaye gusa nkajya ndebera no kugera mbega no kugera ku baturanyi ngerayo bingoye, kugera mu gasatere ngerayo bingoye. Nkagenda ngwa nk'iriya nkagenda ndandabirana namwe ngira ngo murabibone. Mu myaka umaze ufashwa n'ubu burwayi batubwiye igera ku munani, ujye uri kugenda nta na rimwe wenda wari wawe witura hasi ngo ube wagira ikibazo kindi? Nituye hasi nkajya mubuka ku mukingo nkavunika. Ubwa mbere nituye nahubutse ku mukingo ndavunika umugongo, ariko ibyo bikugwaho. Nongera nitura hasi mvunika ukuboko, amagufa numva aratandukanye, ukuboko gucitsemo kabiri. Noneho bakajya bakanda nijoro nkumva harimo intozi ziri kundya. Ubundi nkabyuka nkarira nkicara ku buriri
ubundi nkavuga ati mana wanyi bukiye kumira umuntu akoze imana irabikoreka agatotsi nkasinzira hanyuma se ubundi busanzwe uru rugo mubayemo nyine kubona ibyo kurya mutubwiye ko ari gucishura ari gushakisha ubwo bavandimwe bawe nibo bajya guhiga tu nibo bajya guhiga bajya gucishura nanjye nyine nkabasengera imana tishuro bayibone ubundi tubone icyo turarira kubana n'abari umuntu bawe ntago bagira bakakwinuba bavuga bati guhora tugaburira umuntu utava aho ari utagira ikintu adufasha ntago bagiraho ngo babyinubire ntago babyinubira nabo bambere ifura bamenye yuko byose bibaho mu buzima nabo imana ishobora kubagenza uko ishaka no imana yatugireye ineza kuba batanyinubira impamvu uri gutitira cyane nta mwanya na muto yajya wicara ngo wumve ufite agahenge aza makanya gato nkicara nkatuza ariko ukabona hari n'igihe nitiye cyane ukabona ko birenze ubundi bumva bimeze gute mu mubiri imbere bumva hari ikibazo kindi kirimo bijya kuza ukumva bimeze gute bijya kuza nkumva nyine mu nda haratitiye ukajya wumva mu nda haragenda nk'iriya hatitira cyane hanyuma ubundi nyine bigatangira nkatitimira byajya gutuza nkumva nyine biratwekereye ndatuje nyine mbaye nk'abandi hanyuma wenda iyo uri kugenda ntabwo ujya ugira ubwoba bw'uko wenda ushobora kwikubita mu muhanda cyangwa se ikinyabiziga kikaba cyakugonga wenda iyo uramutse ufite gahunda yo kujya ahantu runaka batubwiye ko uri umunyamasengesho wenda ugiye nko gusenga ngenda mu nzira ndi kuvuga ati mana ufashe ikinyabiziga nikingonge nica ku mugogo singwe mu ruzi ubundi ngende mu nzira natagendamo ku inzira ngo ngende ndandabirana nk'iriya ngende ndandabirana nk'iriya ubundi nkabona imana irabikoze yongeye yingejeje mu iyi nganda amahoro ko tubonye kugera hano bigoye ahantu tuzamutse tubonye hari ahantu hari ikiraro cyangwa iteme ry'ibiti nka bibiri hari ahantu hambuka gute gusa iyo wagendanye n'imana imana irabikora ngendana nayo nkagenda mu mutima mvuga ati mana umfashe kuko hari ikiraro mwabonye hariya mu kabande mu bigori iyo nyigezeho shyira amaboko hasi nkakambakamba nk'umwana ariko hari n'igihe nkinyuraho nkakinyuraho mpagaze nkabana ndacyambutse kubera imana ubwo wiyangaje gute kukinyuraho uhagaze ntabwo uba ufite ubwoba mba mbufite ariko kuko ariyo navuganye nayo ko izajya ndindaho nzajya njya hose ubundi kandinda nkagendana nayo nkongera nkagarukana nayo Donati ufite isezerano ryo kuzakira ndarifite imana yararimbwiye uba mba ufite kwizera kungana iki nk'uko yahaye Salomo mba mfite kwizera ko uzakira mba numva mfite kwizera ko nzakira kandi imana yampaye isezerano ko nzakira yongera imana isezerano yuko nzabona umugabo benshi babona yuko natamubona benshi bahise bakwamira baravuga ati ikimugaze cyabona umugabo gite n'abazima barababuze ngo ikimuga ngo nicyo kizabona umugabo ariko nizeye imana ko izabikora kuko kubera yuko nyine ingumba zirabyara n'ibirema biragenda ababuze abagabika babaha ababuze mbega urubyaro ikarubaha abihebye ikabasubiza nanjye nizeye ko izabikora gusa ntago nzi
Nimbikiza abanza rugukira cyangwa kubona umugabo ariko ikizabanza ikimana izabanza nzakira icyo ngicyo. Uyu munsi nta shero ufite se cyo kubaza tubimeze bite? Eh ndamufite yabura. Arewe. Ntago ya. No mbe na ngiye gushaka icyaka rero tu. Eh bugorora umuhogo kuko arahari. Arahari. Ako kantu ni sa uvanzemo rwose. Arahari korora imihogo. Gusa n'uyu mugenzi wawe muri kumwe nawe abyumvireho kwari. Kameramana ababyumva rwose ariko ababyumva kabisa no kugorora umuhogo nubwo Fanta yananiye wende ikese mwizamaza. Sibyo? Ngongo iki? Nubwo Fanta yananiye ikese mwizamaza. Yego sawa. Iyo imana izabikore uwo munsi iguhaze nubwo sakonaniye. None Donati, mbere yuko tuza gusatira umusozo kuba umeze gutyo nta wundi burwayi ukurizamo wenda ngira ngo abadukurikiranye barareba uryijo siriba rinyeganyaga cyane uba wumva imitsi yo y'igikanu nta kibazo kindi kizamo hari imitsi y'igikanu byo winye inga kubera ko nitimira cyane ariko iyo nujije n'imitsi y'igikanu iratuza nyine nkumva niri kunjya. None se wenda nkigiye kuryama uraryama ukumva uratuje cyangwa nabwo kuburi nabwo umeze gutyo? Iyo ndyamye nta kibazo nitimira iyo nicaye cyangwa ndi kugenda. Ariko ukimara gufatwa n'ubu burwayi utangiye kugenda mu muhanda abantu bakubona bajya bavuga ngo iki? Ngo dore nguriya yasinze nguriya n'umusazi. Nanjye nkababwira ati nawe bibaho wabyihamagariye byose Imana iba yabyemeye. Ubonye mama wawe huye n'iki kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe hanyuma nawe ukaza guhura n'iki kibazo cy'ubu burwayi mu by'ukuri wabyakiriye gute? Ntabwo nabyakiriye neza naravuze ati subu iyo mama agwara nkaba muzima cyangwa nkagwara akaba muzima ubu umwe niyare gusayidira undi. Nta kundi byagenda ariko reka tubizere ko Imana izageraho igacinzira bikagenda neza. Hanyuma watubwiye ko uburi hano inshuro nyinshi nk'ubu uyu munsi ushobora kuba wajya mu gikoni ugateka bigakunda? Yego birakunda ndabikora. Ariko si ubwo ntabwo wafata ikintu ngo kigucike? Nyine iyo numva bitangiye kugaruka nanjye nitimiye cyane ndabanza nkicara bigatuza. Nta kundi byagenda ariko bizageraho bigende neza. Hanyuma birashoboka ko wenda ushobora kuba ugiye ahantu runaka bikaba ngombwa kuyambaza umuntu ugenda agufashe cyangwa ufata inkoni ukaba ariyo ugenderaho? Fata ikibanda akaba aricyo ngenderaho nta muntu tujyana. Kwa muganga ujya kwivuza bakubwiye ko nta ndwara n'imwe iri mu mubiri ari ukugenda ugategereza Imana? Bambwiye ko nta ndwara n'imwe iri mu mubiri ni ugutegereza Imana gusa akaba ariyo izagira icyo ikora. Ariko nta se rero bamba ufite mu mutwe ni watubwiye ko ibyo bajya gufata bituruka mu nda? Nta se rezi mba numva afite mu mutwe ni mu nda bituruka bikazamuka nkumva nanjye gutitimira. Hanyuma rero bakunzi b'Impanuro TV aha turi kumwe n'umuvandimwe wa Donatira twarimo tuganira. N'umuvandimwe we yavuze atubwira ko babana hano mu buzima butoroshye barimo uyu munsi. Reka tumusabe nawe atubwira amazina yiwe. Nitwa Ukwitegetse Rusi. Nkaba ndi umukobwa nkaba mbana n'uyu mukuru wanjye akimara kugira uburwayi. Twagize ikibazo gikomeye cyane turushaho kubabara ducika n'intege ariko muri ibyo byose twaravuze tuti Imana ibidufashemo kandi duhe kwihangana kuko ntacyaba ngo tureke kucyakira niko Imana iba yabibonye. Ubwo ngubwo twaricaye turavuga ati Imana si ubu ngubu ibi ngibi ubikoreye iki? Mama nawe yararwaye niwe wari wabanje gufatwa mbere. Turareba turavuga tuti ntacyo twigejejeho nta n'icyo twimariye turabana ntitugire icyo twifashije ntitugire epfo na ruguru ntacyo kuvuga dufite nta n'icyo gukora Mana ubibonye gute? Nuko muri icyo gihe uwo mukuru wanjye yararwaye niherezaga amazi ntiyajyaga kuvoma ntateka navoma nta kintu na kimwe yishoboreye. Ariko hari igihe kimwe kigera
kwa musiga ku rugo niyo dusanze yahiriwe tukashima nyagasani ubwo ngubwo imana yatugirira neza tukareba aho tujya gucishura twaba tubonye tuyicyuye tukavuga ati nacyo urakoze mana kubi biduhaye n'ubushake bwawe hujye dushoboza no mu yindi minsi yose tuba twegeyemo imbere uduhe amaboko yo kubikora kandi hujye uvugira no mubo duturanye baduba baduha icyo gukora tubona icyo kurya ariko muri ubwo buzima bwose nibutunejeje igihe cyose tuhora twiheba tukiganyira ariko Imana ishoboye byose uwo mukuru wacu akadusengera Imana ikamubwira byinshi akaza akatubwira tukavuga ati reka dutuze umutima harigiye wenda Imana izagira ikikora muri byose mu maboko yayo nacyahabuze kuko byose irabishoboye none hanyuma urabona umubyeyi wanyu niwe wabanje kurwara mwabyakiriye gute kubona mama wanyu aho n'ikibazo cyo mu mutwe ahagenda hose abantu baba bamuseka nk'abakobwa be mwabyakiriye gute cyangwa se abana yabyaye ntibatera ipfunwe ryo kujya mu bandi ipfunwe riraza ariko nyine hahise habaho nk'amezi nk'atatu twahura n'umuntu nituvuge yatubaza tugaceceka ariko tukareba tukavuga ati nubundi binabyo umuntu yazaturika n'umutima bitewe n'ibyo yumva bitewe n'ibyo bamubwira ariko umuntu yishyize mu kamahoro akihanyagasa n'ibyose byashoboka uyu munsi mama wanyu mwatubwiye ko urundi adatuye kure yanyu se mujya mubasha kuvugana mukumva ari kubabwaniriza arabizi ko muri abana be cyangwa nta nubwo abakibibuka byagenze gute bihagaze bite kutwibuka aratwibuka arabizi ko turi abana be ariko nanone hari ibyo akora nyine twamubwira tuti reka tuwenda tube twakugura nk'imyambaro yo kwambara yakayitora ariko twamubwira ngo reka tugukorere isuku akabyanga nabyumve natwe tukareba nyine tukabona dufite agahinda ubwo nyine tukagera gutekereza byinshi tukagera no kwiheba muri byose tukabona n'icyo bivuze n'icyo bimaze kuri iyi si ubwo rero tukavuga tuti ariko Imana ishoboye byose kuko nta wayisunze uzamutererana na n'uvuga ngo imutererane byose mu maboko yayo birahari hanyuma ubusanzwe uburyo mubaye hano muri iyi nzu ubundi iyi nzu niyo mwiyubakiye inzu yavuye hehe inzu yavuye mu maboko ya leta ariko kuyiruko kuyibona mu maboko ya leta nabwo nyine twabanje gusenga Imana kube kwabanje gusenga Imana kubw'uko nyine n'abayobozi wenda baba bari mu uwo murenge dutuyemo ntabwo aba bana baguma gucya reka Imana igira icyo ikora nuko irabidukorera ariko kugira ngo nayo yuzure byabaye ibibazo nyine biratinda ariko nyine tukayakwifashisha nyine hose bakadufasha mu baturanyi no mu bayobozi tukababwira ati dufite ibibazo ibi n'ibi nimudufashe murebe icyo mwadukora kuko amaboko yacu ntago yabishobora kuko murabona turi abana nta n'icyo twishoboreye ahubwo turicara tukabona byose biratuyobeye biraducanze nyine tukarushaho kwiheba ariko nyagasana ashoboye byose nta wamwisunze ngo amutererane kandi Imana ijye iduha gusenga kandi n'abo babyeyi bombi tubagabo n'uwo mubyeyi wacu n'uwo mukuru wacu turi abana ariko tujya gucishura akaba ariko tubatunga tukamenya yuko nyine bakeneye kurya tukamenya yuko tugomba gushaka byose nyine ibikenewe nk'ubu akazi ubasha gukora ni akahe kugira ngo mubashe kubona ibibatunga wenda kazi nashobora ngo mbashe kubona ibidutunga wenda ngora nk'isuka y'ibihumbi bibiri magana inani nkashaka n'umuhini wa magana atanu bakayinkwikirira nkagenda nko ku muturanyi nkamubwira ati dore nyine urabona ko bimeze nabi uzi uko tumeze urabona ko bimeze nabi gira icyo wankorera uri umuturanyi nyine nawe ureba uko ngenza ndebe ko wamikira kacyo uyu munsi ndebe ko turamuka ubwo utabonye kiraka bigenda gute nabonye kiraka nyine ubwo nukwicara imera tugasenga Imana tukavuga ati ejo uzagira icyo ukora Mana dore birakomeye hanyuma uwo mubyeyi wanyu uko biri kose murumva ko afite ikibazo afite ubumuga bwo mu mutwe kugira ngo abone ibyo kurya bigenda gute nawe nimwe mu mushyira ibyo kurya nawe nitwe tumutunze nitwe tumushyira ibyo kurya nyine ubwo ngubwo nakundi twabigenza turihangana nyine
ko turi babiri batoya nyine tujya gucisha uru twese kwatombora uwo munsi tukayibona ubwo tukavuga ati niba wowe wabizanye none nyine reka mbiteke ni wacu baboneho natwe tubone ibyo kujya nyine ubwo nibishira ejo tuzajya gushaka ibindi imana izashaka ahandi nyine itwerekeza tujye kuraho ko twakora ikiraka cy'uwo munsi donatira tubwiye ko yaje gufatwa n'uburwayi bwo guhuma akimara gufatwa nabwo mu by'ukuri mwabanaga gute hano byari bihagaze gute ubwo wabo kimara kumufata twabonye yarasohotse hanze ageze hanze arinjira arambwira ngo uzi n'ibindi bibaye uri muri umuntu wanjye ariko ndi kureba nkabona sinzi bifashe biri kundya umubiri wose bimeze nk'ibinyabwoya ariko nyine ubwo ndicara ndavuga ati ariko se mana wagize ikintu wakora ko bikomeye ubwo ndavuga ati mana ni wowe wagira icyo wakora ubu ngubu ngiye kujya nirirwa ku mbuga ndebera nicaye twese twajyaga gucisha uru tukayicyura none ubu ngubu bibaye ngombwa yuko na ari umwe urajya ujya kuyica ubuse birajya bitumarira ikingira kwibaza byinshi muri njye ndatekereza nawe aharyamye akavuga ati hangane ibingibi byose bijya kuba Imana yarabiteguye ubwo ngubwo nyine nuko byagenze ariko twarabyihanganiye Imana ijye idushoboza kandi duhe kubyihanganira ariko muri ubwo bugwayi yagize nanjye naravuze ati Mana ibi nubikuraho ukabishima ukamera yuko yongera kugenda nk'uko yagendaga nubwo n'ubundi abadashoboye kugenda bayirirwa imuhira umunsi ku wundi ariko nta kibazo ubwo bugwayi bwakuweho ariko na n'uyu munsi nubwo yirirwa yicaye ariko nta kibazo ubwo dusanga yiriwe muhira nabwo tubishimira nyagasani nayo reka tubashimire rero reka tugushimire umuvandimwe wawe dusanze yagiye guhiga ubu ni wowe uri hano wenyine ubuse uyu munsi bihagaze bite uyu munsi arantu wabonye ujya gucakaraka se ahantu uyu munsi nta kibazo hari umuturanyi duturanye nagiyeyo njya kumukorera ubwo ngeze arambwira ati nta amafaranga afite ariko mfite ibijumba ngwino tujyane mu murima ujye kumpingira ubwo ndabiguha aba ari byo mujya kurarira njyayo mbona arabimpaye ubu nta kibazo uyu munsi turi gushima Imana Imana yumve ko tuyishimye uwo munsi duhaye ibyo kurya ariko n'indi minsi yose ijya ibido urakoze cyane rero turagushimiye kandi mukomeze kwihangana ko biri kose turizera ko Imana izacinzira bikagenda neza namwe murakoze kudukorera ikiganiro ubwo ngubwo Imana bafashe namwe mu nzira muranyuramo sawa ubundi kugira ngo ukire ubwo burwayi bwo guhuma wabukize gute ubwo burwayi bwo guhuma ni ukuri nararyamye noneho mpagurutse ngo reka ngende kuri wasi ndebe yuko ndahirima ndebye kuri wasi nareba umuntu hirya nkabona ndamuruzi nareba uwundi hino nkabona ndamuruzi ubundi ngera no ku musarane mbona umwobo ndawuruzi noneho ndavuga ati mana bwa buhumyi bukuweho ngarutse mu nzu ndebye mu nzu ibintu byose nkabona ndi kubibona ubundi ndavuga ati mana ushimwe ubuhumyi bukuweho ubwo rero icyo gihe nahise ubuhumyi bwahise bupfaho gutyo nta kindi cy'ubuhumyi nongeye nta kindi kibazo nongeye kugira cy'ubuhumyi hanyuma rero reka tugusaba utange nimero ya telefone umuntu ashobora kukubonaho aramutse gukeneye 0 7 24 14 280 ndayisubiramo 0 7 24 14 280 murakoze cyane rero mwakoze kutwakira hano kandi twizere ko Imana izabigenza neza namwe murakoze kuba mwadufashije mu uyu mwanya mwaje tugafatanya mu iki kiganiro Imana namwe ibahe umugisha kandi tuzabane no mu ijuru reka rero tubashimire bakunzi b'Impanuro TV mukurikirana Impanuro TV umunsi ku munsi mu by'ukuri n'ujya ubyuka ukabona ingingo zawe zirakura neza ukabona uri kugenda neza nta kibazo buryo ugishima Imana kuko hari abandi biba bitakundiye rero uramutse ufite ibitekerezo amakuru cyangwa se inyunganizi ubuhamya wasangiza abadukurikira watubona kuri nimero 0 7 8 33 553 1 63
5:16-63 mukomeze mugire ibihe byiza mwari kumwe na Nizimana Daniel Imana ibaho mugisha murakoze cyane Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe